GSM ni umushinga ugamije guhindura imyitwarire unamamaza ibikoresho by'ubuzima ukaba ushyirwa mu bikorwa n'imiryango mpuzamahanga ya PSI, CCP na CHF International ku bufatanye n'imiryango nyarwanda itandukanye. Ibikorwa bibandaho ni ukurwanya icyorezo cya SIDA, malaria n'indwara z'impiswi, kuboneza urubyaro, guharanira kubaho k'umwana no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Kugira ngo intego nyamukuru yo guhindura imyitwarire igerweho, uwo mushinga ukoresha uburyo butandukanye cyangwa technique burimo ibiganiro cyangwa dialogue communautaire, inyigisho zinyuze mu myidagaduro n'imiryango y'impuhwe. Nyuma y'imyaka irenga ine ubwo buryo bwose bukoreshwa n'imiryango ikorana n'abaturage, hakaba hari byinshi nk'abafatanyabikorwa bashobora gusangira, bamwe bakigira ku bandi ibyo barusha gukora neza, nabo bakabigisha ibyo bashobora kuba babarusha. Ni muri urwo rwego umuryango CCP watangiye gahunda y'ingendo shuri zihuza abafatanyabikorwa bawo bashinzwe kwegereza abaturage ibikorwa na serivisi z'umushinga BCSM. Bwari uburyo bwo kugira ngo abafatanyabikorwa, haba abafatanyabikorwa baturutse mu miryango nyarwanda ikorana na BCSM, haba abafatanyabikorwa b'abakorera bushake, ubwo ndavuga nk'abajyanama b'ubuzima, abageze imiryango y'impuhwe, abanyamadini dukorana, bashobore guhura bungurane inararibonye, icyo umuntu yakoze neza akigisha abandi, mbese buri muntu yigisha uwundi. Abo bafatanyabikorwa ni Profame Twese Hamwe, ARTCF, ASD, EPR. Ku itariki ya 14 Werurwe, izo ngendo shuri zatangiriye mu Murenge wa Kansi, Akarere ka Gisagara, Intara y'Amajyepfo. Uwo munsi baganiriye ku buryo bwa dialogue communautaire bwifashishijwe mu gukangurira abaturage kuboneza urubyaro no kubagezaho serivisi zijyanye nabyo. Sindakerekeza nta miti wewe. Sindabigira nte koko. Nakatera nono namuhuze mba yavuye mu ruhavyo yagiye mu kiraka. Namisiga. Karame karame. Niriwe. Niriwe. Kurumva bijoro rota. Wande. Cyageze gute? Wande ka wahora nite ko ibazo naho byandenze. Ibazo ki? Kona sise muri bazima se kandi ko naraye impashe. Rekada. Cyageze gute? Ka kana ka butoye karenze. Mundi se bari he? Abandi batoronye ariko inzara yabishe. Ni kubagira neza. Nibyo naraye impashe byashize. Akaraka kuko kubugara arayozanye. Gihere abandi no. Abantu munani bose kari kudukwira. Habanje gukinwa ikinamico ku bijyanye no kuboneza urubyaro, yabaye urufunguzo rw'ibiganiro hagati y'abakangurambaga ba Profame Twese Hamwe n'abaturage bari bitabiriye ikiganiro. Barebeye hamwe akamaro n'uburyo bunyuranye bwo kuboneza urubyaro, impamvu zitera abantu kutaboneza urubyaro n'ingaruka zo kutabikora. Nta mashereka nigize mbura, n'ubu mwana narinze mucutsa nyifite mashereka. Ubwo rero nta kibazo nigize ngira, nta n'ingaruka zindi nigize mbonamo, ubuzima bwanjye bumeze. Umugore wanjye yari yabanje kunanira, ariko ndagira ndamuhendahenda mbona mugejeje muri mwe. Yabanje kunanira ndamuhendahenda mbona ndamuzanye. Turagira ku buryo ari nanjye washaka kuba ari njyewe yenda wa ari njye bafunga. Noneho tuza kubijyamo inama, arambwira ati aho kugira ngo uzajye kwifungisha reka tuzagende nkwemerere tunajyane. Ibyo bintu rero noneho njyewe ukuntu ari ibihuha nagiye naramukururaga, iyo biza kuba ari byo ntabwo aba ndyohera. N'ubundi uko byabimeze nta cyahindutse, ibyo ni ibihuha rwose. Ikibazo mbifitemo ni uko ari ibyo biro bine byonyine nifitemo. Icyo nacyo cy'ibiro bine avuga yaba yarahombye. Uyu mugore tubana mu rugo akikota imirimo, imirimo mu rugo ni ibireba. Ahani niyenda ngiye simba nahari, simba nageze gute. Uyu mugore mu byo kurya aracagura, sinazane akabenzi ngo aragakora. Sinazane isamake ngo arayibyaho, aratoranya. Niyo mpamvu rero
hari ikintu gituma umubyeyi agira amashereka nimba atafa atagize icyangwa cyangwa icyari ayo mashereka murumva zayakura. Uko abaturage baganiraga n'abakangurambaga ni ko babonaga amakuru ahagije bakamarwa impungenge zituruka ku muha zikwirakwizwa ku kuboneza urubyaro ku buryo hari n'abafashe icyemezo cyo kwakira serivisi muri ako kanya. Abagore 17 bashya n'undi umwe wari warigeze kuboneza urubyaro nibo bahawe serivisi yo kuboneza urubyaro kuri uwo munsi. Nyuma yo kugana ababishinzwe bagahabwa serivisi yo kuboneza urubyaro badusobanuriye impamvu bafashe icyemezo. Ikiganiro cy'uwo munsi kikaba cyarabigizemo uruhare. Genda byishimiye cyane bitewe n'imvune nahuraga nazo. Ubu banaraje nza kugira ikibazo bakajya bambwira ngo uyu muntu agiye matarakurira umwana ngo ntago bamwemerera. Ariko kubera ko twateraniye hano naje kumva inyigisho baduhaye nsanga niyo waba utarakuriye umwana bitakubuza kuza kuboneza urubyaro. Twabyumvaga ariko ntitumenye ntidufate icyemezo cyo kugira ngo tuze. Ariko tumariye kumenya ko kuringaniza urubyaro ari byiza duhisemo kugira ngo natwe tujyemo natwe turinganize urubyaro tubyara abo dushoboye kurera. Hano mbese inyigisho batangiye hanga nizo zibakoze ku mutima ngo mugomba gufata icyo nanjye byahise binjyamo numva fashe icyemezo cyo kugira ngo njyara bashoboye kurera kuko kubahahira biranamvuna kuko mbese mbona bimvunye cyane kuko bikantera nkumva bintu yagahinda. Mu murenge wa Kansi byagaragaye ko abagore aribo bonyine bitabira kuboneza urubyaro. Kuri uwo munsi abagabo baturutse mu tundi turere baboneje urubyaro bakorerwa vasectomy ariko kwifungisha burundu batanze ubuhamya bamara bagenzi babo impungenge zo kuba hari icyo bihindura ku miterere y'umugabo. Hari abo duhura bakatubaza bati ese kuko nibyo ntago bakona umuntu icyangombwa tubabwiza ukuri nk'abanyarwanda nk'umunyarwanda kandi ubabwira undi kandi n'ubu kuganye ahanini abari nk'inshuti yawe yumva n'amakuru kugira ngo ayumve gusa tubabwiza ukuri kw'ibitubaho tutababangamiye ku bwabo nkamubwira nk'umugabo uko gahunda igende yo kubonana n'umudamu ko nta gihinduka usibye intanga gusa imiyoboro ntanga y'umugabo baba barahagaritse. Iyo amaze kumva ko kuri nk'uwo maze kubona abantu bageze nko kuri 2 nabo baje kungisha inama umwe yarakorewe undi nawe ntarakoregwa ubwo umudamu nawe abandi badamu aho bagiye bahurira iyo baba bari gukora ahantu naka hari amashyirahamwe baba barimo bagenda bimubaza aho batise kuko umugabo akora gahunda bikagenda nk'uko byagendaga mbere umudamu aramubwira ati ahubwo bari barakerewe iyo abi gahunda yarateguwe mbere ntago tuba twari twakigize urubyaro rungana uku nguku. Mu murenge wa Rwimiyaga akarere ka Nyagatare umubare w'abagabo bakorerwa vasectomy ugenda urushaho kwiyongera. Hari impamvu ituma ibyo bishoboka kurusha ahandi. Mu bintu byo guhindura imyitwarire hari intambwe 5 umuntu agomba gutera. Ntabwo ngiye kuzibabwira kuko ubu si wo mwanya wazo ariko izo ntambwe ukoresha ni ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu kujya kwa gatanu musisi niza nyuramo. Izo ntambwe rero urumva ko yagenda zikurikiranye nyine nk'uko bikorwa nyine mu guhindura imyitwarire akagenda aherekeza wa muntu kugeza ku ntambwe ya nyuma. Cyane cyane ariko nimara kukureba imiryango ifite ibibazo mbona isa n'ifite abana benshi mbese yumva nanone cyane ariko none ngewe ibanga nkoresha iyo maze kumubona mu nama kuko burya iyo wigisha uburi muri abantu bagukurikiye n'abatagukurikiye ntago byihererana ahubwo mbibwira bagenzi banyu bajyanama dukorana. Cyase nanjye niba ntanga ikiganiro bavuga ngo mwitegereze mu bantu murebe urimo wakira ibyo tumubwira icyo gihe turamukurikirana tukamwakira. Iyo ngiyeyo na mugenzi wanjye ajyayo ubu bwo twamaze kubona undi waboneje nawe ajyayo ariko ntaduhagarara turi mu bucuti buhoraho. Hari ku mugoroba tubonye akanya nafata umugabo tukagenda tuganira 1, 2, 3 se akazagira aho akemera icyo gihe aragenda akabibwira umudamu wiwe umudamu nawe bikamwa ko bansaba kubona nk'abaganiriza ubundi iyo ngiyo 2 byibuze bahita bemera
ariko ibanga rya mbere na mbere ni ukurema ubucuti n'ubushaka ko ahinduka ntago wamwemeza ku ngufu bisaba kurema ubucuti iyo ubucuti umaze gukomera akwemerera ibishoboka nawe noneho icyo ukora no kumugeza ku muganga uri bumukoreye ibyo bintu kandi ibintu byoroha cyane nyuma yo gukurikirana ibiganiro n'ubuhamya ndetse no kubona umusaruro uvuyemo muri ako kanya abitabiriye urugendo shuri rw'ikansi basubije amaso inyuma bareba amasomo bahakuye icyambere nize mu by'ukuri bata aba hano ba ikansi batangiye ikiganiro nabonaga bicaye ariko ntabwo nari nzi gahunda impamvu bari bicaye nyuma nari nicaye hari inyuma nza kubaza unyegereye ndavuga nti se ni mwicaye mute ko ndi kubona mucanze barambwira ngo ati twicaye umugore n'umugabo umugore n'umugabo ako kantu kanshimishije sinjya mbikora pe baraza bakicara gutyo ko bisanzwe ndetse hari igihe abagabo baza abagore ntibaze cyangwa abagore bakaza abagabo ntibaze abagabo bakaza ntashaka ko baricara ubwo rero mu butumire bwanjye ikintu nafashe nzaza ntumira ninumira naza kwicara mubwire nticarana n'uwawe najyaga ntanga kiganiro cyo kwirinda virusi itera sida nkaza nkamanura abaganga bakaza mu mudugudu kuko ndi umuyobozi w'umudugudu bagapima ndangije gutanga ikiganiro ariko icyo kuboneza urubyaro ntabwo twabikoraga ubu rero aha mafatiye isomo ry'uko nzajya ntanga icyo kiganiro nkamanura n'abaganga bakaza bakaringaniza abashaka kuringaniza urubyaro ikindi cya kabiri hari ikintu yigiye kuri ku mugabo wicaye aha wagiye kuringaniza urubyaro ari umugabo dusa n'abagica ku ruhande kandi ari ngombwa nacyo hari n'igihe abadamu bigeze bakitubaza turi ku gutanga icyo kiganiro kuki muringaniza urubyaro ku bagore gusa abagabo bite ko tumara kuringaniza urubyaro abagabo bakaduca inyuma bakagenda bakabyara ahandi kandi badushutse ntitubyarane nabo ubwo icyo nacyo nagifashemo nk'intego ngiye gukora iwacu muri Musenyi kandi byanze bikunze nzayigeraho murakoze isomo nkuye ahangaha iyo najyaga gutanga ibiganiro kimwe n'abo dufatanije byatumaga njya mu rugo rumwe kabari nka rwibandaho genyine abandi nabo bakajya mu rundi ariko isomo rikomeye nsanze byatuma n'ubutumwa bwacu bwihuta nubwo nigiye rw'imiyaga kuko bakora nk'abahigi bakora nk'abahigi umuhigo bagamije guhiga bagataha bawutahanye ejo bagakomeza ahandi bityo bigatuma bwa butumwa bwihuta kuko iyo uri umwe ushobora kujya ugasanga umudamu ntahari ukajyayo umugabo ugasanga yabyanze ejo ukazasubira ukajyayo nk'inshuro icumi ntacyo urageraho ariko iyo mwagiye musimburana birihuta bigatuma mwongera kujya mu rundi rugo nabwo bikihuta iryo nasanze ari isomo nzahindura mu mikorere agashya rero numva nanjye nkuye mucyo nize ni uburyo umuntu yahindura n'abagabo gutangira kubigisha gutangira kwigisha n'abagabo nibura kugira ngo nabo babe bafata plani kazi ko twabonye n'ubuhamya nanjye nibwo bwari ubwa mbere kubona abahamya b'abagabo sabaturutse ahandi bigiye ku banyakansi gusa ahubwo aba nabo bafite amasomo bakuye kuba basuye shimye ni ubuhamya bwatanzwe n'abantu bikarongi n'abandi banyagatare kuri biriya bintu byo kwifungisha burundu kw'abagabo nyuma ndabivuga nk'umujyanama w'inaha ikansi genda narwo mfite akagari nkoreramo ariko n'umurenge mugeramo kiriya kintu ntabwo ndahamya ko yenda n'abajyanama b'ubuzima bagenzi banjye bari ahangaha bakora yenda mu yindi midugudu cyangwa mu kagari kose bambwira ndahamya ko hano iwacu bitarahagera ibi biganiro byari byitabiriwe n'abapastori mu matorero atandukanye bemeza ko amatorero akwiye kugira uruhare rugaragara mu gukangurira abayoboke kuboneza urubyaro ku bantu tugenda dutangamo ibiganiro tujya gufasha buri munsi mu miryango nyarwanda cyo kuba intangarugero cyo mpora nibaza ngo mbese ngo tujya gukangurira abanyarwanda gukora ibyo twarabikoze njye mfite umudamu ndubatse ntabwo ndi ingaragu nanjye ndasa na pasiteri imana yaduhaye abana batatu ni abakobwa babiri n'umuhungu umwe
twarabonije cyeri 97 umwana wacu wa mbere w'imfura afite imyaka 22 umuhungu afite 20 umukobwa w'abucura afite imyaka 14 twarahagaritse ariko uno muryango ndumufatanya bikorwa nawo guhera 2007 tujya gukangura abakristo bacu muri za paruwasi aho tuyobora noneho tugira n'amatsinda mato mato mu biganiro mu miryango ya mu bashakanye mu miryango ariko yo ntanga ikiganiro umva abantu benshi batari ko abatanzi neza batari ko pastor ntijyewe nabitunganije cyane abanzi baturi yawe byararangi ukumva abantu barabohoka icyo babwira bakumva yuko ari icyabo baraza bakatubwira ngo Imana yaravuze ngo ni mubyare mugwire ariko tukwiriye kugira attention hariye kubera ko Imana cyambere yaremye umuntu afite ubwenge mu byo yaremye byose yamuhaye ubwenge nk'ubwayo yari ivugiye ngo reka tureme umuntu umushusho yacu usa natwe ufite ubwenge ariko none Imana yarabanje irategura niba mwibuka neza mu ijambo ry'Imana niba bari umusilamu raha isezerano rya kera rarize Imana yarabanje irema ibindi byose yabonye kurema umunsi umuntu ku munsi wa nyuma ariko yamuteguriye ibizamubesha ibizamutunga mbese abo burimo kubyara warabateguriye ni ikibazo nicyo gituma rero dukwiriye gusobanura abantu bacu iyo ngingo bakayimenya icya kabiri Edeni y'Imana yashyizemo umuntu Edeni y'umuntu ni umudugudu watuyeho ahiwawa ugaragariza umuntu ko ariyo Edeni ese ntabwo haruzura koko ako kadugudu kazaguhaza n'abana bawe 15, 12 uteganya kubyara muja wa Yesu Anyesi umuyobozi wa CCP mu Rwanda nawe yibukije abitabiriye ibiganiro ko kuboneza urubyaro bitareba gusa ingo zimaze kugira abana benshi nda kugenda aho mukorera usanga nko kuboneza urubyaro umujyana w'umuzi wa cyangwa undi mufatanya bikorwa bibanda kuri ya miryango imaze kugira abana benshi siko bimeze mwavuze ubu ngo kurundi ugasanga uribanda kuba ufite 5-6 wende ibipfa byarapfuye urumva byiza rukumba urugo mwatama rutangira hakiri kare mujye mureba neza ngo ndetse n'abagiye kurushinga bataragira n'ubu asiga amezi make ngo umushinga wa BCSM usoze imirimo yawo izi ngendo shuri mu gihe cy'ikubitiro zikaba zigaragaza ko ibikorwa byawo bitazagarukira aho uzarangirira urebye ibiva mu biganiro abazijyamo bagirana iki gikorwa tugikoze umushinga usigaje amezi nta mwaka usigaye hari abafatanya bikorwa rero bahoraho nk'abari abajyanama b'ubuzima bari abanyamadini bahoraho ni ukuvuga ngo nubwo umushinga uzarangira ubumenyi ubunararibonye bakopeye ku bandi bazakomeza babikoresha mu nshingano zabo za buri munsi bitavuga ngo barabikora nk'abakorera bushake ba BCSM ngo kuko urugendo shuri rw'abafatanyabikorwa bashyira mu ngiro umushinga wa BCSM mu murenge wa Kansi rwagenze bwakeye rukomereza mu murenge wa Cyanika akare ka Nyamagabe aho baganiriye ku buryo bw'imiryango y'impuhwe bukoreshwa mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ibi nabyo tuzagarukaho mu kiganiro cy'ubutaha.